Nshuti bakunzi b'urugano TV tubahaye ikaze. Muri aka kanya amakuru agezweho, amakuru atariho ivumbi niyo tugiye kubagezaho nk'uko bisanzwe iteka ku mugani wa padiri. Ariko mbere y'ibyo byose reka tubanze tubasuhuze abari mu ntara ya gatandatu y'igihugu cy'u Rwanda, abadukurikiranye, abari mu kazi, abari mu ngendo, abari mu rugo, mwese turabasuhuje. Amahoro y'Imana abane namwe. Njye rero murimo kumva nitwa Jean Paul Kayitare, uru ni Urugano TV. Wowe utarakora subscribe gira vuba rwose, nibakwe n'ingoga ku mugani w'abaturanyi bo hakurya y'Akanyaru, kora subscribe. Kandi inkuru yacu hasi aha, hasi hepfo hepfo aho ushyiraho komenti iratambuka nta mususu. Hanyuma ukore like, uyisharinge na bagenzi bawe bamenye iyi nkuru yihutirwa igezweho. Amakuru mutamenye nuko hari abuzukuru ba Mbonyumutwa Dominique arazwi muri iki gihugu, aho yanabaye na Perezida wa Repubulika, ariko akaza kubyara abana, abo bana bakabyara abandi, aribo wakwita mu Kinyarwanda abuzukuru bijyanye n'amasano. Abazi iby'amasano, iyo umuntu avuze umwuzukuru wumva ko ari umuntu wa hafi. Abuzukuru ba Mbonyumutwa rero harimo ba Gestave Mbonyumutwa, harimo Marise Mbonyumutwa, harimo n'abandi. Aba bana mu Kinyarwanda niho hari umugani uvuga ngo inda ibyara mweru na muhima. Mu gihe rero abuzukuru ba Mbonyumutwa Dominiko bamaramaje mu gukwirakwiza ingengabitekerezo ya Jenoside no gucamo ibice Abanyarwanda binyuze mu gatsiko kabo, na ako gatsiko navuze hejuru kitwa Jean Baisbert. Umwe muri bo Marise Mbonyumutwa we yafashe icyemezo kizima cya kigabo, yiyemeza kwitandukanya na bene se. Ni umwanzuro yafashe, ni amakuru agezweho atari ivumbi. Uyu mubyeyi rero uhekeye u Rwanda unakorera Abanyarwanda abari mu gihugu n'abari mu Bubiligi bose arabakora, kubera ko yashoboye guhanga imirimo. Afite uruganda rukomeye rukora imyenda, iyo myenda ikoherezwa hanze y'igihugu. We ni mu Bubiligi, ngo Abanyarwanda batuye mu Bubiligi bafite akazi, abari mu Rwanda bafite akazi bijyanye n'uko uyu mubyeyi yashoboye guhanga imirimo, kubaka urwo ruganda rukora imyenda Abanyarwanda bakabyungukiramo. Kandi arasora muri iyo misoro, imisoro asora niyo tubonamo ibikorwa by'iterambere mubona: imihanda, amavuriro, amashuri, amashanyarazi, amazi, ubuzima bugakomeza kugenda neza. Uyu mudamu rero Marise Mbonyumutwa yiyemeje, ngo we yiyemeje kwitandukanya n'aba bene se, noneho ashyira imbaraga mu bikorwa by'ubucuruzi. Nibyo rero tuvuga ko Abanyarwanda mu ngeri zitandukanye bamugiriye umugisha bakabona akazi. Mbonyumutwa Dominico ni umucurabwenge w'ingengabitekerezo ya Parmehutu. Mbibutsa ko uyu mugabo yavutse mu 1921 ariko akaza gupfa mu 1986. Akaba rero azwiho kuba ari we wimakaje ivangura ryakorewe Abatutsi mu myaka ikabakaba 40, riza no kugeza kuri Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. Ni ukuvuga rero icyo gihe impamvu mubona byafashe umurego wose yari mu bavuga rikijyana, bitewe n'uko yari umutware hari hakurya ya Nyabarongo muri Gitarama. Akaba yarabaye perezida wa mbere, nk'uko nabivuze, yabaye perezida wa mbere w'u Rwanda mu gihe cy'amezi 9. Ubwo ni ukuvuga ngo yategetse u Rwanda kugeza muri 61.
bamwe mubazi neza Marisa Mbonyumutwa bahamirije ikinyamakuru dukesha iyi nkuru kimaze kuyitangaza mu kanya gato gashize cyitwa 250 TV cyangwa 250 TV uko udashobora kubura amakuru kuri iki gitangazamakuru niko udashobora kuyabura ku Rugano TV kora subscribe rero uyu mubyeyi rero abo bantu bamuzi neza bahamirije iki kinyamakuru ko udashobora kubona uyu mubyeyi mu bikorwa bisubiza u Rwanda mu icuraburindi nk'uko umuryango we wabigize umwuga umwe mu bahaye amakuru iki kinyamakuru yagize ati Marise mu bimushishikaje mu buzima bwe bwa buri munsi ni iterambere dore ko ari umushoramari washinze uruganda rukora imyenda twabibabwiye hejuru uyu muntu muza akomeza avuga ngo uru ruganda rwe rumwe mu rutanga imirimo ku Banyarwanda twabibabwiye kandi Abanyarwanda batari bake ba mu Bubiligi ndetse badafite n'imirimo urumva ko afite umusanzu munini mu guteza imbere Abanyarwanda ndetse n'abatuye isi kubera ibikorwa bye akora by'ishoramari ni mugihe nyamara buze kurubambonye umutwa by'umwihariko se ubabyara muramuzi abakoresha imbuga nkoranyambaga Twitter Facebook uwitwa Shingiro Mbonye Umutwa abuzukuru be biyemeje gusubiza u Rwanda mu icuraburindi ry'ivanguramoko bakaba kandi ari bamwe mu batera inkunga imitwe y'iterabwoba FDLR Rudurunana yiganjemo interahamwe zasize zikoze jenoside mu 1994 iyi mitwe ikaba ihora igambiriye guhungabanya umutekano w'u Rwanda mwese murabizi hari abari mu nkiko bakurikiranyweho ibyaha birimo kurema umutwe w'abagizi ba nabi twirirwa tubyumva mu itangazamakuru imanza hirya no hino usanga harimo abantu bakurikiranyweho ibi byaha byo kuba mu mutwe yitwaje intwaro iyo ni gihamya ikindi twababwira cyangwa se twabibutsa ni uko ababuze kurubambonye umutwe banakorana bya hafi na Ingabire Victoire Ingabire Victoire ayobora FDU inkingi akanayobora na Darufu Murinzi noneho by'umwihariko ari ku rutonde rw'abahakana bakanapfa bya jenoside yakora abatutsi mu 1994 cyane ko ubwo yageraga mu Rwanda mu mwaka w'2010 yahise ni ukuvuga ngo yageze mu Rwanda avuye mu gihugu cy'u Buholandi ari naho yabaga noneho nyuma yo kuva muri icyo gihugu cy'u Buholandi ku mugabane w'u Burayi yahise ajya kunamira Imvambonye Umutwa Dominiko bigaragara neza ko iki ni gihamya yuko afite imitekerereze cyangwa se afite mu ntekerezo ze ziganisha ku byo Mbonye Umutwa Dominiko yakoze ryacengeza amatwara ry'ivanguramoko ryagejeje u Rwanda mu icuraburindi cyangwa se tuvuge ko ryagejeje u Rwanda ahabi hakarinda ubwo hakorwa jenoside yakorewe abatutsi izo ntekerezo rero cyangwa se cengeza amatwara inkomoko yabyo ni kwa Mbonye Umutwa Dominiko kuba rero umuntu ava mu Buholandi akaza akajya kunamira imva ya Mbonye Umutwa ni ukuvuga ngo ibyo yakoze byose abyumva kimwe nawe ndetse n'abandi bose ayo mashereka amagambo yahavugiye yumvikanisha ko mu Rwanda habaye jenoside ebyiri ngira ngo mujya mumukurikirana kuri social media aherutse gutangariza ibitangazamakuru mpuzamahanga zimwe muri disikuru ze mu nyandiko ze ntabwo yihishira abashaka kugaragaza ko mu Rwanda habaye jenoside ebyiri ngira ngo wende iki kiganiro cyo tuzifashisha abahanga cyangwa se abasesenguzi ariko nta n'impamvu yabyo ibihamya birahari ko jenoside yakorewe abatutsi yateguwe ibyo ntawabishidikanyaho
ibyo byacukurwaga mujya mubyumva hano hirya Kabuga hakuwemo imibiri ya ibyo bya Kiziguro. Ibyo byose ni ibihamya urutonde rwakorwaga kuba indege ya Habyarimana yarahanuwe, bugacya saa 11 Abatutsi bagatangira kwicwa, bagatangira gushyirwaho amabariyeri. Ni ibintu bigaragaza ko jenoside yari yarateguwe, kandi ugiye kureba uburyo jenoside bayidefinisa cyangwa se bavuga inshoza yayo, hari inzira binyuramo kugira ngo yitwe jenoside. Hano mu Rwanda rero yarateguwe, ishyirwa mu bikorwa mbere y'uko bayikorerwa, habanje kujya babacunaguza, kubahangayikisha, kwicwa urubozo mu bitekerezo, mu mitekerereze. Ubu noneho ikigezweho ni ukuyaka no kuyipfobya. Nibyo rero bene shingiro bashingira abo bambonye umutwa Gustave Baruhumuriza, ibyo byose birirwamo niyo ntambwe ya nyuma mu bigize jenoside. Kwa jenoside ni uko birangira abantu barimo bayihakana banayipfobya. Nta gushidikanya rero jenoside yarateguwe, ishyirwa mu bikorwa. Ubu ikigezweho ni abantu birirwa bayihakana bakanayipfobya. Wowe rero udukurikiye, ufite uwo mutima wo guhakana no gupfobya jenoside yakorewe Abatutsi, urukuta rw'amatafari ara ruragutegereje, ukarujyamo hagati ukavanwa muri sosiyete. Ibyo rero Ingabire Victoire arimo acengeza mu bamukurikira kuri social media, mu bo bavugana, bajye bumva ko barimo kwica imbere habo. Tugaruke kuri Maryse, tuve kuri uyu mugore. Kuba Maryse yaritandukanije cyangwa se yashoboye no kwitandukanya na bene se mu migambi mibi ishobora guhakana no gupfobya jenoside yakorewe Abatutsi, ndetse n'ibikorwa bihungabanya umutekano w'u Rwanda, ni intambwe ikomeye y'ubutwari ikwiye kubera isomo bene se, atari bo gusa n'abandi bose, babe bari mu gihugu babe bari hanze. Ku rundi ruhande ariko, u Rwanda kuba rutakigendera ku macakubiri bikwiye kubera isomo abuzukuru ba Mbonyumutwa n'abandi bana bakomoka ku bateguye bakanahakana jenoside yakorewe Abatutsi, kuko icyaha atari gatozi. Aya makuru tuyakura kuri 250 TV, ariko tunashimira by'umwihariko umwari w'u Rwanda ukwiye guhekera u Rwanda, Eleni Kamire. Eleni Kamire rwose komerezaho, mugenzi wacu w'umunyamakuru turagushimira, ibyo ukora birubaka igihugu. Ngira ngo nutamukurikira yajya kuri Twitter akandikamo Eleni Kamire akamukurikira. Inkuru rero yandika zose kudoshapu. Turimo turagerageza kuvugana na Maryse Mbonyumutwa kugira ngo turebe ko twagirana ikiganiro nawe, akatubwira uruhare rwe mu iterambere ry'igihugu, akatuganirira mu buzima busanzwe ni muntu ki. Ngira ngo icyo kiganiro turimo kugerageza gushaka kontakte ze kugira ngo azatuganirire, atubwire uko yafashe umwanzuro wo kwiteza imbere, umugore agatinyuka agakora akamama ageze ku rwego rwo gushinga uruganda. Nshuti bakunzi rero b'urugano, amakuru yacu ni akagaruka. Kora subscribe, hanyuma hasi hariya hepfo uhashyire comment, ukore like kugira ngo ukomeze kubana natwe. Mugire ibihe byiza byuje amahoro n'umutekano aho muherereye hose. Njye na Jean Paul Kayitare, uru ni Urugano TV.